tubwizanyije ukuri hagati yacu kandi tutabeshyanye, wasanga buri wese muri twe iyo yikishije imyanda yose yo mu rugo rwe, ni ukuvuga ibishishwa by'ibirayi, umukungugu wari mu nzu, imyenda yashaje atacyambara, amacupa ya ji yanyoye n'amazi n'ibindi bishingwe byose, iyo ubonye bikuviriye mu nzu bigasohoka hanze wumva uruhutse. Ku banyamujyi noneho iyo imodoka ije kubitwara ukabona babigukuriye aho, biba ari ibyishimo bikomeye. Icyumweru kigashira ukongera ukuzuza imifuko, imodoka ikagaruka igapakira igatwara. Ariko babijyana he? Nitwa Ismael Mwanafunzi. Abantu twenyine ni twebwe nyamaswa zikora ubwoko bw'ibishingwe bidafite ikintu na kimwe bimariye isi, ahubwo birayisenya. Ijambo ibishingwe cyangwa se imyanda ubwaryo rigenewe abantu gusa. Nta kindi kinyabuzima ku isi kizi ko habaho ibishingwe cyangwa se imyanda. Isi nta bishingwe igira. Iyo igiti kiguye kiba kirangije ubuzima bwo kubaho gihagaze, kigatangira ubundi buzima. Kirabora kikavamo ifumbire ituma ibindi bikura neza. Iyo inyamaswa ipfuye natwe turimo, ijya mu butaka ikavamo ifumbire y'ubundi buzima bushya. Ibintu byose byaremwe n'isi iyo birangije ubuzima bwabyo hano ku isi, bijya mu butaka gufasha ubundi buzima kubaho. Ariko ibintu byaremwe n'umuntu nibyo byonyine birangiza akazi kabyo hano ku isi, bikajya mu butaka cyangwa se mu mazi kubuza ubundi buzima kubaho. Nk'igikombe cya plastike wakoreshaga, iyo kimenetse ukakijugunya, kijya mu butaka kubuza amazi kubwinjiramo neza ngo azamure ibimera. Ufashe imodoka zose zapfuye zitagikoreshwa ukazihagarika ahantu hamwe, zajya ku buso bwakabaye buhingaho amatoni menshi y'ibiribwa byatunga abantu. Kuva abantu bavumbura umuriro bagatangira kurya ibitetse no gukora ubundi buvumbuzi ahagana mu myaka miliyoni ishize, icyo gihe bahise batangira no gukora ibishingwe. Ujya ubona ingano y'ibishingwe ukora iyo utetse rimwe gusa. Ikiro kimwe cy'ibitoki utonoye kivaho ibishishwa by'ibitoki biruta ibitoki ubwabyo. Umva imibare isa n'ivuga. Mu 2016 ku isi yose twakoze toni miliyaride 2 z'ibishingwe, kandi biteganijwe ko mu 2050 buri mwaka isi yose izabikora nibura miliyaride 3 na miliyoni 400 z'ibishingwe buri mwaka. Aha harimo ibishishwa by'ibitoki n'ibirayi, uburoso bw'amenyo butagikoreshwa, imodoka zashaje n'ibindi n'ibindi. Ibishingwe byose byo mu isi byohereza mu kirere toni miliyaride 1 na miliyoni 600 z'ibyuka bigihumanya. Ibi ni 5% by'ibyuka byose byangiza ikirere. Ibintu bisa n'ibidafite icyo bitumariye kubera ko tuba twamaze kubikuramo ibyo dukeneye, ariko bikaduteza ibibazo bingana uko. 1/4 cy'ibishingwe byose byo mu isi, ni ukuvuga toni miliyoni 468, zikorwa n'ibihugu byo muri Aziya y'Uburasirazuba. Aziya y'Amajyepfo yikora toni miliyoni 392 z'ibishingwe. Uburayi na Aziya yo hagati bo bakora toni miliyoni 334 z'ibishingwe buri mwaka. Amerika y'Amajyaruguru igakora toni miliyoni 289 z'ibishingwe. Amerika y'Epfo yo igakora toni miliyoni 231 z'ibishingwe buri mwaka. Hanyuma twebwe muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ni twebwe dufite ibimoteri bijyamo toni miliyoni 174 z'ibishingwe buri mwaka. Muri iyi si hari ibishingwe byinshi birimo kubura aho bijya, ku buryo na kano kanya tubabwira ibi ngibi hari abantu bicaye ahantu runaka barimo gutekereza aho tuzabishyira. Hari n'abatekereje ko byaba byiza tubipakiye mu cyogajuru tukabyohereza ku wundi mubumbe cyangwa se tukabijyana ku zuba rikabitwika. Reka tuvuge ku micungire y'imyanda cyangwa se y'ibishingwe. Ni izihe ngaruka zishobora kuzatubaho nidukomeza kurunda ibishingwe muri iyi si tutabishakiye igisubizo kirambye? Iki kiganiro cyitwa Waruziko, ni icya Radio Rwanda, gitegurwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Niyo mpamvu tuza kuvuga kuri iyi ngingo. Wari uzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi, bikaba byabaviramo no kugwingira? Tubahaye ikaze. Ku isi yose abantu bafite amikoro menshi nibo bagira ibishingwe byinshi. Abakire bajugunya ibisigazwa by'ibiryo, uburoso bw'amenyo bushaje, imyenda ishaje, ibyuma batagikoresha by'amamodoka n'ibindi. Abakene bo bajugunya ibishishwa by'ibirayi bikaba birarangiye. Ibi ni nako bimeze ku bihugu. Ibihugu bikize ku isi bituwe na 16% by'abaturage bose b'isi, ariko abangaba nibo bakora 34% by'ibishingwe byose byo mu isi. Uyu munsi Ubushinwa nicyo gihugu gituwe n'abantu benshi ku isi, miliyaride 1 na miliyoni 400. Ni igihugu gikize. Muri iki gihugu mu ntara ya Shaanxi ahitwa Xi'an, hari ikimoteri cyiswe Xiangkun.
ni ikimoteri kingana n'uko wafata ibibuga by'umupira w'amaguru 100 ukabyegeranya kikagira ubujyakuzimu bwa metero 150. bacyubatse mu 1994 bateganya ko kizuzura mu myaka 50. uku kuzura mvuga ni ukuzuramo ibishingwe. ubu cyaruzuye bagiye kugifunga kandi bari biteze ko kizuzura mu 2044. ibi bisobanuye ko baramutse bubatse ikindi nk'iki ngiki cyo kitanageza kuri iyo myaka 25 nk'iki ngiki kimaze. iki kibazo ntabwo kiri mu Bushinwa honyine. imibare yo mu 2017 yagaragazaga ko buri munsi mu mujyi wa Kigali hegeranywa toni 300 z'ibishingwe, ahanini bivuye mu ngo zacu. turi mu 2020, bivuze ko hari amahirwe menshi y'uko ibi byiyongereye. mu 2017 kandi umujyi wa Kigali wavugaga ko urimo kwegeranya miliyaridi 11 z'amanyarwanda kugira ngo wubake ikimoteri kigezweho kizasimbura ikiri ahitwa Induba cyashyizwe mu 2011. umva uyu mubare. mu kubaka ikimoteri cy'Induba gikurwaho cyahoze i Nyanza muri Kicukiro hari hakenewe miliyaridi 2 z'amanyarwanda. aya yari yiganjemo yo kwimura abari batuye ahashyizwe icyo kimoteri cya Nduba. uyu munsi ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwemeza ko iki kimoteri cy'Induba gihagije, ariko imikoreshereze n'imicungire y'imyanda igishyirwamo n'itaranoga neza. Bwana Bizimungu Abel ni umuyobozi ushinzwe iterambere ry'imibereho y'abaturage mu mujyi wa Kigali. nta yindi nyamaswa ibaho ihangayikishwa n'umwanda wayo nkatwe. birasa naho dukora ibishingwe cyangwa se umwanda cyangwa se ibisigazwa bingana cyangwa se biruta ibintu by'agaciro biba byihishe muri ibyo bishingwe. reba amatoni y'ibitaka bacukura iyo bashaka amagarama runaka ya zahabu. uyu munsi ibishingwe bikomoka ku byo kurya bigize 44% by'ibishingwe byose byo mu isi. impapuro n'ibikarito byo biza ku mwanya wa 2 n'ijanisha rya 17%. ibiri ku mwanya wa 3 ari nabyo bihangayikishije isi ni plastique, ubwoko bw'ibishingwe butabora vuba kandi bikangiza urusobe rw'ibinyabuzima. ntabwo dutekereza kenshi ku hantu ibishingwe biva mu ngo zacu cyangwa se biva ahantu hahurira abantu benshi bijya. imiryango irengera ibidukikije yemeza ko 37% by'ibishingwe byo mu ngo z'abantu abantu ubwabo babihisha aho kubishyira ahabugenewe. mu bice bimwe na bimwe by'imijyi iyo imvura yaguye ubona ibishingwe bimanukanye n'amazi bivuye aho byari byarahishwe. 33% by'ibishingwe byose byo mu ngo bishyirwa mu bimoteri byabugenewe ariko bidatwikiriye. 19% biranagurwa, ibyo bita recycle, bikurwamo ibindi bintu bizifashishwa mu buzima, hanyuma 11% bigatwikwa. iyi si dutuye ifite imyaka miliyaridi 4 na miliyoni 500. mu myaka miliyoni 1.5 nibwo abantu batangiye gukoresha umuriro. mu myaka 10,000 ishize nibwo ubuhinzi bwavutse. ubuhinzi bwaje bushoreranye n'ubworozi. inyamaswa abantu boroye, imirima bahinze, imiyoboro baciye buhira imyaka bahinze, byose byagiye bigira ikimenyetso bisiga ku isi kigaragaza ko aho hantu abantu bahanyuze cyangwa se bahatuye. mu kinyejana cya 16 nyuma y'uko Yezu Kristo avutse, nyuma y'uko Amerika ivumbuwe, iterambere ryakwiriye hose ku isi. abantu babagaho mu mibereho kamere yo guhiga inyamaswa n'imbuto batangiye gupfa ku bwinshi. aba ngaba barimo abamerendiye muri Amerika. iki gihe hahise haboneka ubutaka bwinshi budatuyeho abantu. ibiti n'ibindi bimera birakura cyane, amashyamba menshi aravuka, bigabanya ingano y'imyuka ihumanya ikirere. mu kinyejana cya 17 imashini ikoreshwa n'umwuka cyangwa se machine à vapeur yaravumbuwe, itanga umusaruro utagira ingano mu mpinduramatwara y'inganda. hagati mu kinyejana cya 20 noneho abantu batangiye gukoresha ingufu zikomoka ku butabire, ingufu za nucléaire.
buri ntambwe yose twateye mu iterambere muri izi ngizi navugaga yagendaga igira akantu ihindura kuri uyu mubumbe. Guhindura ikintu icyo ari cyo cyose ku isi bisobanuye ibishingwe. Uyu mubumbe dutuyeho uyu munsi utandukanye cyane n'umubumbe abantu bari batuyeho igihe Yezu Kristo yazaga mu isi. Uyu munsi ikimenyetso gikomeye turimo gushyira ku isi kandi kigahindura imiterere n'imikorere yayo ni ibishingwe cyangwa se imyanda ituruka ku bikorwa byacu. Iki gihe turimo abahanga mu mibereho y'isi bakise Anthropocene, igihe aho ibikorwa by'abantu bigira uruhare mu guhindura uko isi isanzwe ikora n'uburyo isanzwe ibayeho. Kuva ku kimoteri cya mbere cyabayeho mu isi ukanyura ku buvumbuzi bwo gukora ifumbire y'imborera kugeza uyu munsi aho ibishingwe binagurwa ngo bikurwemo ibindi bikoresho bishya. Uburyo abantu bahisemo gucunga imyanda yabo nibwo bwagennye politike zose zigenga imijyi, zanatumye habaho imijyi iteye uko imeze uyu munsi. Niba New York ishashagirana ni uko abantu bamenye gucunga ibishingwe. Imijyi yose yo mu isi ifite amasura ifite uyu munsi bitewe n'uburyo bahisemo mu birebana no gucunga imyanda. Uyu munsi abatuye isi barimo kureba mu yindi ntera mu birebana no gucunga imyanda cyangwa se ibishingwe. Ubu ngubu turimo turavuga zero déchet. Abantu baragirwa inama yo kujya guhaha bitwariye ibyo bari bupfunyikemo kandi bakagabanya kujugunya ibintu. Impamvu y'ibi byose ni uko hirya no hino ku isi imihanda yuzuye ibishingwe. Plastique yamaze kugera ahantu hose umuntu ari ndetse no mu nyanja. Ntabwo bitangaje kuba utuye i Kigali ariko uburoso bw'amenyo wakoresheje mu myaka 5 ishize uyu munsi bukaba buri mu nyanja ya Atlantique. Ikibazo cyo kumenya aho gushyira ibishingwe byacu ni kimwe mu bikomereye isi muri iki gihe. Uyu munsi turamutse dufashe ibishingwe isi ikora mu mwaka umwe tukabipakira mu makamyo, hanyuma ayo makamyo tukayashoreranya imwe inyuma y'indi. Izo kamyo zazenguruka umubumbe w'isi inshuro 24. Nibyo wabyumvise neza, ikamyo zuzuye ibishingwe dukora mu mwaka umwe zazenguruka umubumbe w'isi inshuro 24. Ni ukuvuga ko uwo murongo uramutse uhereye nko mu Rwanda wagenda ukazenguruka isi ukagaruka mu Rwanda aho watangiriye ku nshuro ya 24. Buri munsi kwa kundi ubona abantu basohora ibishingwe mu ngo zabo bakabishyira hanze ngo imodoka ize kuza kubitwara. Abantu bose ku isi baba basohoye ibishingwe kuri uwo munsi basohora toni 3,500,000 z'ibishingwe buri munsi. Abasohoye ibishingwe uwo munsi gusa, kandi isi yose ntabwo isohorera ibishingwe rimwe. Bitekerezwa ko mu mwaka wa 2100 buri munsi mu isi abantu bazaba basohora mu ngo zabo toni 10,10,500 z'ibishingwe buri munsi. Muri rusange abantu bajugunya 99% by'ibintu baguze mu mezi 6 akurikira igihe babiguriye. Twese tuzi igihe tujugunyira uburoso bw'amenyo twaguze mu mezi 3 ashize. Uyu munsi mu 2020 dukeneye umubumbe umwe w'isi n'ibice 7 byawo kugira ngo tubeho ubuzima busanzwe kandi tubone aho dushyira ibishingwe byose byo mu isi. Ngiyi impamvu mu 1970 ikigo cy'Abanyamerika gikora ubushakashatsi mu by'isanzure NASA cyagize igitekerezo cy'abahanga cyo gufata ibishingwe byose biri mu isi bakabipakira mu cyogajuru bakabyohereza mu isanzure, bakajya kubimena nko ku kwezi cyangwa se ku zuba. Ahanini ariko ahangaha ibyo bashakaga kohereza cyane ni ibikomoka ku ngufu za nucleaire, kubera ko iyi ngiyi niyo myanda iteye ikibazo gikomeye ku isi kubera ko n'uburozi. N'uyu munsi ntabwo isi izaho igomba gushyira imyanda ikomoka ku ngufu za nucleaire. Uyu munsi kohereza ibishingwe mu isanzure ntabwo byashoboka. Abantu baramutse babikoze byabasaba ko bohereza ibishingwe byabo ku zuba kugira ngo ribitwike biveho bidateje ikibazo. Izuba rifite umurambararo w'ibirometero 1,391,000. Izi ni inshuro 109 z'umurambararo w'isi. Rifite uburemere bukubye ubw'isi inshuro 333. Ni rigari ku buryo wafata imibumbe y'isi 1,300,000 ikarikwirwamo neza neza rikayibika ntigaragare. Ikintu kingana gutya kandi kigurumana ubundi cyakatubereye ingarane tukajya tucyoherezamo ibishingwe byacu kikabitwika. Nubwo izuba riri nini gutya ariko riri kure yacu cyane, ibirometero 149,600 uvuye ku isi. Baramutse bafashe icyogajuru bakagipakira ibishingwe bakabyohereza ku zuba, byasaba ko baba bakoze imibare ya nyayo bakaba bazi neza neza igihe kizagererayo batibeshyeho n'isegonda rimwe. Ibyogajuru bigenda ku nkengero z'isi mu isanzure bigenda ku muvuduko w'ibirometero 28,000 mu isaha imwe. Ufashe ibirometero 149,000 z'intera iri hagati y'izuba n'isi ukabigabanya umuvuduko w'ibirometero 28,000 icyogajuru kigenda ku isaha,
uhita ubona ko turamutse twohereje ikigendajuru ku zuba cyazagera ku zuba mu masaha 5357. iyi ngiyi ni iminsi 223. ibi ntacyo bitwaye, twategereza rwose. ikibazo kiri mu buryo abahanga mu by'ubumenyi bw'isi bagomba guteganya impanuka zose zishoboka cyangwa zishobora kubaho igihe icyo cyogajuru cyaba kiri mu nzira cyerekeza ku zuba, kandi ibi ntibishoboka. hagize ikibazo kiba ku cyogajuru gitwaye ibishingwe byacu kibijyanye ku zuba, byose uko byakabaye byahita byisanga mu kirere kizengurutse uyu mubumbe wacu, bigatangira gutembera aho ngaho mu kirere. iruhande rw'isi mu isanzure n'ubundi hasanzwe hazenguruka amatoni n'amatoni y'ibishingwe. ibyogajuru bipfuye ntabwo bihanuka, ahubwo birakomeza bikazerera iruhande rw'isi. ibi bishingwe cyangwa se ibisigazwa by'ibyogajuru bijya binasekurana n'ibyogajuru biri mu butumwa. nko mu 1996 icyogajuru cy'abafaransa cyasekuranye n'ibyuma by'icyogajuru cyitwa Ariane cyapfuye. uyu munsi ibisigazwa byacyo bikaba byirirwa bizerera mu isanzure. ibisigazwa by'ibyogajuru byashaje biteje ikibazo ku buryo ku isi hariho ikigo cyitwa le réseau de surveillance spatiale, gishinzwe kureba mu isanzure kikamenya ahagiye haherereye ibishingwe mu isanzure cyangwa se ibyuma by'ibyogajuru byapfuye, kigahita gitanga amakuru. abahanga mu by'ubumenyi bw'ikirere bakurikirana ibyogajuru byo mu isanzure bagahindura inzira ibyogajuru byabo binyuramo kugira ngo bidasekurana n'iyo myanda. ingaruka ikomeye iba mu kugonga kw'icyogajuru mu isanzure ni uko icyogajuru cyangiritse kigira ingaruka no ku bindi byari bizima. ibyogajuru byinshi bikora ari uko bikoranye, kimwe gihereza ikindi amakuru. nk'urugero, birashoboka ko icyogajuru kimwe gishinzwe kwerekana amerekezo hano ku isi gishobora kwangirika kigakoma mu nkokora imikorere y'ibigo byinshi bitanga serivisi z'imari ndetse n'amabanki. bishobora no gukoma mu nkokora ingendo z'indege kugeza ku kwifunga kwa GPS cyangwa se ya gahunda ya mudasobwa iri muri telefoni yawe igufasha kumenya ibyerekezo. abantu baramutse bohereje ibishingwe mu isanzure hakagira impanuka iba, byose bikanyanyagira mu isanzure. igihe cyazagera bigatinda bya bishingwe byose bikamanuka bikisanga hafi y'aha ngaha turi, hafi y'ikirere cyacu. mu buryo kamere ibyinshi byakwangirikira muri urwo rugendo bigashwanyagurika bikavaho, ariko binini muri byo cyane cyane nk'ibyuma byatangira guhanuka bikagwa hano ku isi. uratekereza iyo mpanuka, imvura y'ibishingwe by'ibyuma? ikibazo ntabwo ari izi mpanuka. imbogamizi ikomeye cyane kuri iki gitekerezo ni ikiguzi cyo kubikora. kugira ngo bohereze mu isanzure icyogajuru gitoya bisaba nibura miliyoni 90 z'amadolari, ni hafi miliyaridi 90 z'amanyarwanda. iki ni icyogajuru kimwe kiba gikozwe n'ibikoresho bipima nibura toni 70. ibi bivuze ko abantu baramutse bafashe icyemezo cyo kohereza ibishingwe by'isi yose by'umwaka umwe bakabyohereza mu isanzure, byabasaba kubipakira mu byogajuru miliyoni 18,250. nibyo, ibyo wumvise nibyo, ni miliyoni 18,250. wibuke buri cyogajuru kimwe kucyohereza mu isanzure ni miliyoni 90 z'amadolari. kugira ngo wumve amafaranga byatwara kohereza ibyogajuru miliyoni 18,250 bitwaye ibishingwe by'umwaka umwe, ni ugufata miliyoni 90 z'amadolari yo kohereza icyogajuru kimwe ukayakuba miliyoni 18,250. aya ngaya ni quadrillion imwe na trillion 600 z'amadolari. quadrillion ni trillion igihumbi, trillion ni miliyaridi igihumbi. quadrillion wandika umubare ugakurikizaho amazeru 15. ahangaha ni byiza kutibagirwa ko igihe wakohereza ibi byogajuru mu isanzure ntabwo byazagaruka ku isi. ikindi kandi bisaba gutekereza ku hantu byazakohererezwa cyangwa se aho byazahagurukira, base de lancement. byasaba ubutaka bungana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose bwagenewe guhagurukirizwaho ibyogajuru bitwaye ibishingwe gusa, nta kandi kazi kahakorerwa. mu magambo make, igitekerezo cyo kohereza ibishingwe byacu mu isanzure ntabwo gishoboka. ikibazo cy'ibishingwe byacu ni ikibazo kizakemurwa n'abantu ubwabo. ubu tubabwira ibi, hari amagana y'abashakashatsi barimo gushaka igisubizo kirambye kandi bamaze kugaragaza bimwe mu bitekerezo byanatangiye gushyirwa mu bikorwa. kimwe muri byo ni ukwifashisha ibishingwe byacu mu kubaka amazu, aho kugira ngo dukomeze kubakisha ibiti n'amatafari, ahubwo tugatangira kubakisha ibyahoze ari ibishingwe. mu minsi itari ya kera abantu bashobora kuzatangira kubona imashini zisya ibishingwe zikabikuramo ibimeze nk'amatafari cyangwa se ibibloke binini bishobora gukoreshwa mu bwubatsi. ubu nibwo buryo bwiza bwo kwirinda ko imyanda hari uwo yakwangiriza ku isi, ariko ikibazo gihari ni uko bidakorwa cyane. hari ibihugu bihitamo kugurisha ibishingwe byabyo mu mahanga, nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. 70% by'ibishingwe by'abanyamerika babigurisha mu mahanga, babipakira indege n'amato bakajya kubigurisha mu mahanga. ubu bucuruzi bw'ibishingwe babwita global waste trade.
ubucuruzi mpuzamahanga bw'ibishingwe, izina rirasekeje. Ibishingwe bishobora kugira agaciro kenshi cyangwa se gake hashingiwe ku kiguzi bisaba mu kubitunganya. Ibihugu bigurisha ibishingwe byabyo mu bihugu aho ikiguzi cyo kubitunganya kiri hasi. Kubitunganya mvuga ni ukubikoramo ibindi bintu bifitiye akamaro abaturage. Kugeza mu mwaka ushize, Ubushinwa bwaguraga ibishingwe by'isi yose, cyane cyane plastique, zigakorwamo ibindi bikoresho nk'iyi miheha tunywesha. Ubu ntabwo ari uko bikimeze. Ubushinwa bwamaze guhagarika kwakira ibishingwe by'isi kubera ko budashaka kuba pubere cyangwa se ikimoteri cy'isi. Kuva mu 1992, Ubushinwa nibwo bwaguraga cyangwa se bwatunganyaga hafi 1/2 cy'ibishingwe byose byo mu isi. Babwitaga ingarane y'isi, gusa ubu ngubu bwamaze gusaba ibihugu by'isi gutangira kwitunganyiriza umwanda wabo. Uyu ni minisitiri ushinzwe ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima mu Bushinwa, Bwana Qiu Qiwen. Tuzashyira imbaraga mu guhagarika kwinjiza ibishingwe mu gihugu cyacu ku buryo tuzarangiza umwaka 2020 nta bishingwe tukigura hanze y'igihugu. Iki ni icyemezo twafashe kandi ntabwo tuzisubiraho. Bavuga ko ibishingwe byamaze kuba byinshi mu gihugu cyabo kubera ko ibyo barangura babikoramo ibindi bikoresho, ariko uko gukora ibindi bikoresho nabyo bibyara ibishingwe bisigara mu Bushinwa. Ibi byatumye ibihugu byari bisanzwe byohereza ibishingwe byabyo mu Bushinwa bitangira gushaka ibindi bihugu, cyane cyane ibyo muri Aziya, byakomera noneho gusimbura Ubushinwa bikajya byakira ibishingwe byabyo. Ni ibihugu birimo Thailand, Vietnam, Malaysia, Sri Lanka n'ibindi. Ikibazo, ibi nabyo byatangiye guhura n'ingaruka zo kwakira ibishingwe bivuye mu bindi bihugu. Ni ibishingwe biba byinshi, bimwe bakabijugunya mu migezi, ibindi bakabitaba cyangwa se bakabitwika, bikazana ingaruka nyinshi ku buzima bw'abaturage. Kumbwira ngo tugiye gufata ibi bishingwe tubikure mu gihugu cyacu tubijyana ahandi ni igisubizo kiboneka mu buryo bwo kwimura ikibazo, ariko ntabwo ari igisubizo kirambye mu buryo bw'inyurabwenge. Nicolas Hulot yahoze ari minisitiri ushinzwe urusobe rw'ibinyabuzima mu Bufaransa. Bishobora kuba ariyo mpamvu muri iyi myaka 3 ishize ibihugu byo muri Aziya birimo koherereza ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikize ibishingwe byabyo bohereza muri Aziya. Mu kwezi kwa 7 k'umwaka wa 2019, Indonesia yohereje konteneri 8 z'ibishingwe byiganjemo plastique muri Australia kubera ko ariho byari byaraturutse. Ibihugu bikize bisinyana amasezerano n'ibihugu birimo gutera imbere, cyane cyane ibyo muri Aziya bifite inganda zinagura cyangwa se zikora ibikoresho runaka bivuye mu bishingwe. Akaba ari amasezerano avuga ko ibyo bihugu bikize bizajya bigurisha ibyo bishingwe kuri ibyo bihugu birimo gutera imbere kugira ngo bibinagure. Gusa kenshi habamo uburiganya. Ibihugu bikize niba mwarasinyanye amasezerano yo kujya bakohereza plastique zakoreshejwe, bashyiramo n'ibishingwe bivuye mu ngo. Niba amasezerano avuga ko igihugu runaka cy'Iburayi kizajya cyohereza amacupa ya plastique mu gihugu cyo muri Aziya, icyo gihugu cy'Iburayi cyohereza konteneri irimo ibishingwe byo mu rugo, ariko hejuru bakorosaho amacupa kubera ko ari yari mu masezerano. Ibi iyo bitahuwe nibwo izi konteneri zihita zisubizwa mu bihugu zaturutsemo. Igihugu cyohereje ibishingwe birimo bitari mu masezerano kiba kisha amahame mpuzamahanga y'ubucuruzi bw'ibishingwe. Mu kwezi kwa 7 k'umwaka ushize, leta ya Sri Lanka yasubije Ubwongereza amatoni y'ibishingwe byavuye mu ngo z'Abongereza ndetse no mu mavuriro y'Abongereza. Byari byoherejwe muri Sri Lanka. Konteneri 111 zivuye mu Bwongereza bari barazizanye bazirunda ku cyambu cya Colombo zihamara igihe. Abashinzwe gasutamo barazifunguye basanga zuzuyemo inshinge zakoreshejwe mu bitaro, uturindantoki twakoreshejwe n'ibikoresho by'isuku byakoreshejwe mu mavuriro ndetse n'imyanda yo mu ngo. Izi konteneri zari zarazanywe n'umushoramari wo muri Sri Lanka avuga ko ari imyanda irimo amacupa n'ibindi bikoresho bishaje byo kunagura. Bafunguye basanga ni umwanda wo mu bitaro. Ako kanya leta ya Sri Lanka yahise itanga itegeko uwo mwanda usubizwa Abongereza. Ibishingwe ni ikibazo gikomereye isi ku buryo ibihugu byinshi bitaza ahantu ibishingwe byabyo bigomba gushyirwa. Muri uku kwezi kwa mbere, leta ya Malaysia yohereje konteneri 150 mu Bufaransa, mu Bwongereza, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Canada zuzuye amasashe na za plastique zari zizanywe muri Malaysia kujugunywayo. Ibihugu byinshi byo muri Aziya muri iyi minsi byafashe icyemezo cyo kumenyesha Uburayi na Amerika ko bitifuza kuba ingarani zabo. Ku mugabane wa Afurika ho batuzanira ibishingwe bikomoka ku ikoranabuhanga. Ghana ni urugero rwiza rw'ingarani y'isi y'ibikoresho by'ikoranabuhanga nka za mudasobwa. Mike Nane ni umunyagana w'impirimbanyi mu kurengera ibidukikije. Ari mu banyagana bahagurukiye kurwanya ko Ghana yahinduka ikimoteri cy'isi cy'ibyuma by'ikoranabuhanga bishaje.
mu myaka 8 cyangwa 9 ishize naje kubona ko kontineri nyinshi zigera ku byambu bya Ghana zuzuye ibishingwe bikomoka ku bikoresho by'ikoranabuhanga. Aha ndavuga ibikoresho bifitanye isano na za mudasobwa ndetse n'amateleviziyo ashaje adakenewe n'umuntu n'umwe mu bihugu bikize. umuryango mpuzamahanga ushinzwe umurimo ubara ko mu isi yose buri mwaka hajugunywa toni miliyoni 50 z'ibishingwe bikomoka ku ikoranabuhanga, mudasobwa zishaje, amatelefone ashaje, za imprimante, televiziyo n'ibindi byuma. Toni miliyoni 50 ubu ni uburemere bw'indege zose zo mu isi zitwara abagenzi rusange. Ibyuma by'ikoranabuhanga biba byarahindutse ibishingwe bingana uku biba byaraguzwe miliyaridi 62 z'amadolari y'Amerika. Ingengo y'imari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'uyu mwaka ni miliyaridi 984. Ibi bishingwe biba byaraguzwe 6% by'ingengo y'imari. Hari amasezerano mpuzamahanga abuza ibihugu kujya kujugunya imyanda ikomoka ku ikoranabuhanga mu bindi bihugu cyane cyane bikennye, ariko abacuruzi barenga kuri aya masezerano bavuga ko ibyo bishingwe by'ikoranabuhanga ari za mudasobwa zakoreshejwe, ibyo bita occasion. Bafata bimwe mu bikoresho bike bikiri bizima muri buri kontineri ya metero 12 bagashyiramo nka mudasobwa 10 zikiri nzima, mu gihe ibindi byose bisigaye muri kontineri bari ibishingwe bya mudasobwa zidashobora gusanwa. Iyo abakozi ba douane bafunguye kontineri bahita batekereza ko ari mudasobwa nzima. Baraza bagapakurura ku cyambu, abacuruzi bo muri icyo gihugu bakaza bakaguramo mudasobwa zishobora gusanwa. Izisigaye zose zigera kuri 90% zikajya mu ngarani zo muri Ghana. Ghana yuzuye ibimoteri bipima 100 y'ibirometero kare byuzuye mudasobwa zitakoreshwa, zitigeze zinakoreshwa n'abanyagana. Gusa leta muri Ghana yatangiye gahunda yo kujya ireba nimero zishobora kugaragaza aho izo mudasobwa zaturutse kugira ngo bazipakire mu makonteneri bazisubizeyo. Ibishingwe ni ikibazo gishobora kuzateza amakimbirane hagati y'ibihugu. Gusa ntabwo ari ubwa mbere iki kibazo kivutse muri iyi si yacu igezweho. Kera tutaratera imbere kuri uru rwego, isi ubwayo niyo yikoreraga akazi ko kurigisa imyanda cyangwa se ibishingwe byacu. Iyo tutabitwikaga twarabitabaga tukabikoramo ifumbire y'imborera cyangwa se tukabikoramo ibiryo by'amatungo. Gusa hamwe no kwiyongera no kwaguka kw'imijyi n'abayituye, twisanze nta yandi mahitamo dufite atari ugushaka uburyo bwo gucunga imyanda yacu. Ntabwo ari ejo bundi mu kinyejana cya 5 mbere y'uko Yezu Kristo avuka, umujyi wa Atene mu Bugiriki wari ufite uburyo bunoze bwo kwegeranya ibishingwe byose byo mu mujyi bikajyanwa mu macukiro. Abaromani bo bari baracukuye ibyobo hanze y'imijyi aho abaturage bajugunyaga ibisigazwa by'ibiryo n'iby'inyamaswa zatanzwemo ibitambo. Iki gihe nibwo abantu batangiye gukora ifumbire y'imborera. Ahagana mu 1400 nyuma ya Yezu, ibishingwe cyangwa se imyanda yari yarabaye myinshi mu mijyi. Ibisigazwa by'ibiryo, umwanda wakagiye mu musarani, amazi yakoreshejwe ndetse n'ibindi byinshi byabaga byuzuye mu mihanda mu mijyi. I Londres mu Bwongereza babara ko buri munsi basohoraga toni 50 z'umwanda wo mu musarani. Abenshi nta misarani bagiraga. Imijyi yari yanduye ku rwego rukomeye. Ubwandu bw'imijyi yo mu Burayi muri icyo gihe ushobora kubumenyera ku mazina yari yaragiye yitwa tumwe mu duce. Nko mu Bufaransa ahitwa Rouen hari umuhanda bitaga umuhanda wanduye, la rue Sale cyangwa se la rue du Bourbier. Mu kinyejana cya 14 i Londres mu Bwongereza ahitwa Sherborne Lane, icyo gihe bahitaga Shitborne Lane. Shit ni umwanda wo mu musarane. Iki gihe abantu bitumaga aho babonye hose. Ntabwo abantu batekerezaga ko umwanda ushobora kuba isoko y'indwara. Mu rwego rw'isuku, imijyi myinshi yaguze ingurube zirirwaga zizerera imijyi zishinzwe kurya imyanda yabaga yuzuye mu mihanda. Gusa mu bihe by'inzara izi ngurube nizo baheragaho barya, bazitaga cochon déchet, nkuko za modoka zitwara imyanda bazita camion poubelle. Muri iyi myaka nibwo mu Burayi hadutse indwara z'ibyorezo zahitanye amamiliyoni y'abantu. Iyi ishobora kuba ariyo mpamvu ubushita bwinshi hagati y'abantu miliyoni 25 na 45 mu Burayi bwose hagati y'umwaka w'1346 n'1353. Byafashe igihe kugira ngo abantu bahindure imyumvire, batore umuco wo gucunga neza imyanda. Imyanda bayita déchet mu Gifaransa, bikomoka kuri déchoir. Déchoir bisobanura ikintu kitagifite akamaro. Mu kinyejana cya 18 nibwo isuku yo mu mijyi mu Burayi yatangiye gutera imbere. Abaturage ubwabo batangiye kujya bahitamo ahantu hamwe ku muhanda, akaba ariho bose barunda ibishingwe byabo. Ahasigaye hose hakaba harasukuye, aho ibyo bishingwe biri hakaba ariho handuye. Ibi ni ibimoteri bya mbere bigezweho, nibyo sekuru y'ibimoteri byose.
ikindi iki gihe hahise hatekerezwa gukotera imihanda bakayishyiramo amabuye kugira ngo bijye byoroha kuyikoropa cyangwa se kuyoza. Mu kinyejana cya 19 nibwo hatangiye kuvuka abantu bitwaga abashifoniye bari abantu bazengurukaga imijyi bahetse ibitebo cyangwa se ibikapu n'imifuka ku migongo yabo, bakagenda bajagajaga mu bishingwe bashakishamo ibintu byagira akamaro byaba byarajugunywe ngo babyitwarire. Abangaba ni nabo batangije ibyo kunagura ibintu, gufata ibintu byajugunywe bakabikuramo ibindi bintu bifite akamaro. Abenshi babaga ari abimukira bavuye mu byaro baje gutura mu mijyi. Mu mpera z'ikinyejana cya 19 havumbuwe pubele, ingarane, ariko atari ya yindi icukuye, ahubwo bya bidobo cyangwa se ibyuma binini bajugunyamo imyanda. Ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa gatatu mu 1884 mu Bufaransa, bwana Eugène René Poubelle wayoboraga komine ya Cayenne yasinye itegeko rirebana no gukura ibishingwe mu ngo z'abantu. Iri tegeko ryavugaga ko abantu bose bafite amazu akodeshwa bakwiye guha abapangayi babo ibidobo binini bazajya bashyiramo imyanda. Kubera uburyo byatanze umusaruro, ibyo bidobo baje kubyitirira Eugène Poubelle, nabyo babyita Poubelle. Uyu munsi mu kinyejana cya 21 twamenye gukora ibimoteri bigezweho, ariko n'ibishingwe byabaye byinshi. Tujugunya ibishingwe bikubye inshuro 10 mu bwinshi ibyo twajugunyaga mu myaka 100 ishize. Turya byinshi bitewe n'uko inganda zabaye nyinshi kandi zikaba zikora ibintu bitaramba kugira ngo bisaze vuba zikora ibindi byo kugurisha. Ibi byatumye dukora ibishingwe byinshi kurusha umusaruro wavuye muri ibyo bishingwe. Uyu munsi ibishingwe byinshi by'isi biri mu bihugu bikennye cyangwa se mu nyanja. Buri mwaka tujugunya toni 250,000 za plastike. Tujugunya mu nyanja toni 6,400,000 buri mwaka. Ntabwo isi yigeze igira ikibazo cy'ingutu gitewe n'ibishingwe nk'uyu munsi, kandi iki kibazo ntabwo cyiteguye kurangira. Gusa iki kiganiro cyo kirarangiye. Ndabashimiye, reka noneho tuvuge ku buzima. Wari uzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi, bikaba byabaviramo no kugwingira? 80% by'indwara ziterwa n'udukoko nk'ibicurane, impiswi ndetse n'izindi zandurira mu biganza. Udukoko tuzitera tuva ku biganza by'umuntu umwe tukajya mu by'undi, cyangwa se tukava ku bikoresho n'ibindi bintu abantu bakoraho tukajya ku biganza by'undi, tukinjira mu mubiri tunyuze mu kanwa cyangwa se ahandi, ubwo akabaranduye. Indwara nyinshi abana bato barwara, uburyo bwa mbere bwo kuzirinda no kuzirwanya ni ukubakarabya intoki no kubatoza kwikarabya bakiri bato. Muri make ni ukubagirira isuku. Impamvu abana bakambakamba bakwiye gukarabywa intoki kenshi gashoboka ni uko mu kigero cyabo bakunda gushyira intoki mu kanwa. Nzi abantu benshi birinda gukora ku bintu bazi ko biba byakozweho n'abantu benshi, nk'inkingi zitangira abantu ngo batagwa cyangwa se ibyitwa garde-fou, serire z'inzugi zinjira ahantu hahurira abantu benshi ndetse n'ibindi. Gusa hari ubushakashatsi bwakozwe n'Abongereza buza kugaragaza ko ku biganza byacu haba hariho udukoko twinshi kurusha kuri ibyo bintu byose twirinda gukoraho. Iyi mibare ishobora kugutangaza, ariko ubushakashatsi bwerekanye ko umuntu umwe mu bantu 8 ari we wenyine ukaraba intoki mbere yo kurya. Nyamara twese turabizi ko ari ngombwa. Iyi ni imibare y'ikigo cyitwa Aquent, ikigo cy'Abongereza gikora imiti basiga ku ntoki ngo yice udukoko. Aba bashakashatsi berekanye ko ku bintu abantu birinda gukoraho nk'inkingi zikorwaho n'abantu benshi cyangwa se serire z'inzugi, ziba ziriho udukoko 10 kuri santimetero imwe, mu gihe mu biganza bibiri by'umuntu mukuru haba hariho nibura udukoko miliyoni 10 ku biganza bibiri. Ibiganza byacu bisa naho ari ubwikorezi rusange butwara udukoko tuva ahantu hamwe tujya ahandi. Niba ibiganza by'umuntu mukuru wikarabye intoki akoresheje isabune kandi kenshi gashoboka, hashobora kubaho udukoko miliyoni 10. Noneho utekereza ku biganza by'umwana ukambakamba uhora akora hasi no ku bintu atazi, yarangiza agashyira intoki ze mu kanwa. Hari abashakashatsi bemeza ko no gukaraba intoki kwacu bishobora kuba bidakorwa neza. Ubwo bivuze ko no gukarabya abana intoki bishobora kuba bidakorwa neza. Dore uko batekereza ko twakabaye dukarabya abana bacu intoki cyangwa se natwe ubwacu dukaraba intoki. Ubanza gutosa intoki zawe, warangiza ukazisiga isabune, ukazikuba nibura mu gihe kitari munsi y'amasegonda 20, ugakaraba ibice byose by'intoki, hagati yazo, ku biganza, hejuru y'intoki no ku bipfunsi ndetse no mu nzara. Iyo umaze gukaraba, bibaye byiza wakwihanaguza serviette cyangwa se akihanaguzo gakoreshwa rimwe gusa. Ubwo ni kakandi k'urupapuro bahita bajugunya. Niyo wakarabiye ahantu kuri robine,
mu gufunga amazi ni byiza gukoresha seriviyete cyangwa se ka kantu nyine bahanaguza intoki ukagafatisha kuri puwanye cyangwa se kariya gafunga kanafungura amazi, wirinda ko mikorobe zikariho zongera kukujyaho kandi umaze gukaraba. No gufungura urugi rw'aho ukarabiye ni byiza gukoresha aka gaseriviyete. Ibi ni ukubyikorera ariko ukanabikorera umwana niba ari uwo gukarabya intoki. Umwana muto akwiye gukarabywa intoki kenshi ariko anatozwa kuzajya yikarabya kenshi. Iyi ni imwe mu nzira z'ingenzi zo kwirinda no kurinda umwana udukoko duterwa n'umwanda dushobora no gutuma umwana agwingira. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Ni nta dusoreje ikiganiro riziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.